icyumweru cyiza ncuti bavandimwe dusangiye ukwemera uyu munsi n'umunsi wo ku cyumweru ndetse ndabona igicamunsi kirimo kiragenda kirangira turimo turagenda dusa n'abasatira umunsi wo kwa mbere aho imirimo y'amaboko izaba itangiye ariko nagira ngo tuganire kuri iki kintu maze iminsi mbona hari ubwo wenda abantu bita abakozi b'Imana batajya bashaka gukeburwa ariko ndahangaha kugira ngo mbashe kubana n'abakebura nkanababwira ko hari indi mivuno bagakwiye gutangira kujya bakoresha ndagira ngo wenda nibarize abantu bagiye gusenga uyu munsi n'abarimo barashaka kujyayo ndetse n'abatigeze bajya ariko nabo bigeze kujya gusenga ndagira ngo mbibarize ikintu kimwe pasiteri wanyu iyo arimo yigisha ubona yigisha kuki yibanda kuki mu kwigisha ijambo ry'Imana ndagira ngo mbabwire inkangi nararibonye abapasiteri bikigiye mu kwigisha mu rusengero ntago bakigisha ibyanditswe byera ntago bagishaka kwigisha ibyakubaka abakristu ejo nejo bundi nabo bagafungura amaministeri bagafungura insengero zabo bitewe n'ijambo ry'umwuka bakiriye kuri pasiteri abapasiteri bikigiye mu rusengero arimo arigisha ukuntu abantu batakira intama ahubwo bamaze kuba ingurube agakumvisha uburyo wowe niyo wagira gute udashobora kuzagira mwuka wera muri wowe ntago bakigisha kugira ngo babatize abantu nabo bajye kubwiriza ubutumwa bwiza bw'Imana barimo barigisha kugira ngo bashyire mu bifu byabo pasiteri akigisha akavuga ati ngibaze ngo nkawe umuntu ukabukora ukumaze imyaka itanu ukora imyaka icumi ukora mu kazi ariko ukaba utaratanga icya cumi cy'Imana icyo cya cumi nagira ngo nze kuza kukigarukaho mu nyuma ariko muze kuza kunsobanurira ahantu icyo cya cumi kijya ayo mabahasha mujya mufata icyo cya cumi mukagifungamo maze mukohereza mu ijuru murayatwereka uyu munsi reka wenda ibyo ngibyo by'icya cumi mbanze mbiveho ngende ku kindi pasiteri imba yarayashwanye n'umugore we pasiteri niba hari abandi bapasiteri bamubangamiye muri ino minsi pasiteri niba hari amadeni afite kuri botike pasiteri niba hari abapangayi batamwishyura mu mazu ibyo nibyo pasiteri yabuze kuza kwigisha kuri aritari ntabwo bagitegura ibyo baza kuza kwigisha araza kuza kuri aritari abwirize avuga ukuntu abantu bahemukira abandi uwo munsi ikibwiriza cyose kize kuza kuba ikibwiriza cy'uko abantu bahemukira abandi abantu batakira intama bamaze kuba ingurube abantu bose bazarimbuka ntagafite amagambo yo kuri mu mutima abantu ngo barebe ko bazabona ubwami bw'ijuru cyangwa se barebe ko bazabona ubwami bw'Imana ibi ndimo ndakubwira gereranya ibyo pasiteri yigishije ku rusengero uyu munsi gereranya ibyo pasiteri yigishije ubushize maze noneho nyuma nibirangira byose ujye kumva wumve ngo pasiteri aravuze ngo duturire Imana kuki kukihe kintu watwigishije kukihe kintu cyadufashije mu mutima gituma duturire Imana ubuseke barabuzengurukije mu rusengero abakobwa beza barimo barabuzengurukana mu rusengero muturirimana wigishije iki abandi nabo dusigaye tujya ku rusengero kugira ngo tugaragaze imyenda twambaye mishyashya abandi barimo barajya ku rusengero kubera ko wenda ubwanwa yabukoresheje busigaye bushokonkora neza akagerageza kuba yagera mu rusengero agatambagira cyane kugira ngo inkumi nziza zimubone inkumi nazo zirimo ziraza kugira ngo batwereke ko uwo munsi yambaye agakanzu keza ikarisi irimo irishushanyamo kabisa imeze nka jezi ya Rayon Sports tugira twibuke amagambo Yesu Kristu yavuze yuko mu minsi ya nyuma hari abantu bazaba batakibwiriza ubutumwa bwiza barimo barabwiriza kugira ngo babone indamu ayo magambo Yesu Kristu yavugiye ku musozi wa Kaperinawumu ubwo yavuga ati mu minsi ya nyuma hazaba hari abantu bakunda amafaranga kurenza Imana abo nabo barahari niba nawe wemera ko abapasiteri b'iki gihe abenshi babwiriza ijambo ry'Imana ritabarimo ahubwo ari amafaranga no gushaka guhaza ibifu byabo no gutunga famili zabo mvugira utamena mbabarira mvugira amena muri komenti kugira ngo mbone ko turimo tunajyanirana cyangwa se uri murumva amagambo ndimo ndakubwira uyu munsi ni umunsi wo ku cyumweru sinshaka kwirirwa nza kuvuga amagambo menshi ku bijyanye wenda n'ubuzima rusange bw'ibiki nzajya nza kubite topic ijyanye n'umunsi turiho ndabibona nkariraho nicaye nkarira nkavuga nti Mana Nyagasani wo kabyarawe uzambabarire rimwe unsiga amavuta ubu bwoko bwawe mburokore abantu benshi
aba pastor benshi barimo barafungura ama ministere barimo barafungura ama eglise kubera ubusambo n'ubujura biba abaturage ntago bashaka gukora indi mirimo y'amaboko ivunanye bashaka ngo kujyaza gusa akabwiriza bagasanga mu rusengero bamuteguriye ngo umwanya mwiza wo kwicaramo arabwiriza iki se ntabya abwiriza akaza akivugisha mu ndimi maze akabwira abantu ngo duture urusengero rwanditseho ko dutangira saa munani kugeza saa kumi ariko amateraniro atangira bo baragenda bakajya kuyatangiza saa cyenda kugira ngo babwirize iminota 30 pasiteri akabwiriza isaha yose atigeze abwira abantu ngo bafungure umurongo wa bibiri ngo byose babiri mu mutwe araza agatangira kuvuga ibibazo afite mu rugo muri karitsiye ariko akabivuga mu buryo buvunaguye no mu buryo buzimije kugira ngo abantu ntibaze kuza kuvumbura ko ari ibyo arimo aravuga mu kujya gutanga ingero agatanga ingero z'abantu bari mu rusengero yanga bafitanye ibibazo twarabimenye njyewe nta mupasiteri uzambatiza njyewe nta mupasiteri uzanshyiraho ibiganza icyo ngicyo cyo rwo ntago cyakunda aba bapasiteri bose bari aha ngaha bose ni ibiteka mutwe ni ibifu bashaka guhaza gusa nta muntu ushobora kuza kumva ngo njye urandambikaho ibihe biganza bya dayimoni nongera nigarukiye kuri cya cumi nababwiye icyo cya cumi cyo rero cyamaze kuba nk'umuvuno kandi abantu benshi barimo baragenda babivumbura ko hari umuvuno icyo cyacu mu bundi kijya he mwoka byarabo mu rusengero turacyakoteza ngo tugure intebe z'urusengero turacyakoteza ngo tugure sente kandi ngo hari ibya cumi byagiye bitangwa kuko ibyo bya cumi bidakorwamo aba ari byo baguramo ibyo bintu byo mu rusengero tujye ducurangira imana senakerubi n'inanga ariko wowe wamaze kuyashyira mu gifu cyawe uracyashaka gusakuma nandi hari n'amafounds wagiye usaba hirya no hino inkunga zituruka i Burayi hehe na hehe byose wabishyize mu gifu cyawe uyu munsi nshaka kuvuga izina ry'umuntu mwoka byaramwe ndanabyirinda cyane ariko bantu banjye muze kuza gutera comment aha ngaha mumbwire ibyo mubona bitagenda neza mu nsengero dutere comment tuvuge ibitagenda neza mu nsengero byose uyu munsi nshaka kuza kubikubitira hamwe nkabivuga bikarangira ukore subscribe kuri Gasogo Media TV cyangwa ubyihorere kuri jyewe nta kibazo.